nyagasani yezu n'abane na hamwe amagambo yo mu ivangire ntagatifu atifu yanditswe na mariko n'abagwifuza nyagasaniye muri icyo gihe n’abigishwa be ugana mu nsesero za kayizariya na ya Filipo bakiri mu nzira y'abaza be hata abantu bavuga ko ndinde baramusubiza bati nguri yohani batisita bane ngureriya n'abandi ngo umwe mu buhanuzi ntimwebwe se muvuga ko ndinde leta iramusubiza turi kirisitu nuko heza rero ngo ntibagire uwo babibwira nuko tangira kubigisha ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane gacibwa n'abakuru b'imiryango n’abaherezabitambo bakuru n'abigisha amategeko akicwa ariko akazuhuka nyuma y'iminsi itatu ibyo yabibabwira akomeje nuko peteramwihugika natangira kumutonganya ubwo ariko arahindukira maze areba abigishwa be acyaha peteramubwira atiho shimve iruhande se kibi kuko ibitekerezo byawe bitavuye ku manan ahubwo ku bantu iyo ntivanjire ntagatifu twabwirwa n'iki ibitekerezo bivuye kuri sekibi twatandukanya dute ibitekerezo bivuye kuri sekibi n'ibivuye ku mwana hirya wakurikiye yezu yezukristo nk'uko peteri nyine nawe yari yakurikiye yezu yagereranywa na sekibi ubaye umwana adahata n'umwana nawe mutaga ati fumu hize umubare ari kumwe n'abigishwa be aragana mu nsisiro za kayizariya Filipo bari mu nzira bagenda arangije arababaza atari ko abantu bavuga ku ndende buri wese rero yavuze ibyo yumvise bavuga arangije mwebwe se muvuga ko ndende mwebwe muvuga ko ku ndende iki gihe iyo umuntu yewe n'abakirisitu banasenga banze kuvuga nka bungu bo mu kizuru abandi baba babirimo neza rwose bagaragara kuri paruwase bitangira ubutumwa yatangiye ngo mutwigisha ko muvuga ko nimba agatekerezo nk'ako ngako akuje mu umenya ko utangiye gutana mwebwe muvuga ko ndinde ukajya kumva ukumva nk'umuntu arakubwiye ati padi muvuga ko heza kiza uba usigaye na hereye nsenga kandi ukabonana umukilisi usenga koko muvuga ko icyo dusenze twiyambaje tukibona ubu se iyo atangiye gutyo akenshi aba ashaka guhakana ku kuri ariko mu mayeri hirya uku iri si hati by'abandi bavuga ni byiza kubizi wabyumvise ariko si wowe uvuga ku ndinde igisubizo cya peterone igisubizo cya kiliziya yose uri kirisitu ni ijambo ry'ikigero cy'ikirisitosi bivuga wasizwe ugashyirirwaho imana ugashyirwa ku ruhande gatagatifuzwa agatifuzwa amavuta y'ubutore kugira ngo akize abantu kugira ngo bayobore ku natwe nka kirisitu twarasizwe twasizwe amavuta muri batisimu duhinduke umwihariko wa nyagasani dushyirirwaho imana dushyirirwaho kuberaho abandi kubera abandi urumuri tugera natwe tubizirikane iki ni icya minagira ngo tuzirikane tujye tuzirikana ko twebwe abakurikiye kirisitu kirisitosi twiswe abakirisitu y'antiyokiya niho twabereye iryo zina ryaje ku bakirisitu bwa mbere cyangwa se ku bakurikiye kirisitu bakitwa abakirisitu tujye tubizirikana ko umukristo rero cyangwa se gukurikira kirisitu guhamya kirisitu bisobanuye iki bisobanuye guhora tuzirikana ko usibye kuba yarigize umuntu akabana natwe akatumenyesha data wa twese udukunda yemeye no kubabara yemera gupfapira ndetse no ku musaraba kugira ngo dukire ariko kandi byakurikiwe n'izuka nyuma y'iminsi itatu ni ndanga mu ncamake petero ati ibindi byose byari byiza usibye ibyo bintu byawe byo kubabara ibyo bintu byawe byo gupfa kumusaraba ngo uramwihugikana ntibyongi ibyo ndabizi ufite ububasha watubuye imigati wazuye abapfuye wakijije abarwayi uzabyange wabaweya ntibizakubeho uramenye uramenye ejo heza ukanisita ahita abona ko atari petero ubwo ari sekibi yamugendereje ntihushigenda sekibi ibitekerezo ntabwo bivuye ku mwana ahubwo ku bantu bamugeranyije na sekibi kubera iki niryo rero natwe ibitekerezo byacu bishobora kuva kuri sekibi cyangwa se nubwo bwose twakurikiye yezu heza yongeye kuvuga ngo yezu kirisita yatureba yatwumva akabona ko turimo twisanisha na sekibi buri wese azi uko bijya bimugendekera ariko bigaragara cyane nka cyagihe wumva ibitekerezo bikuri mu mutima bibusanya n'amategeko y'imana kirisita yakozwemo igihe uzumva igitekerezo kibusanya n'amategeko y'imana ugatangira kuri sesengura no ku ushakisha ingingo nange kuvuga ngo zikurengera zisobanura ko utakoze icyo wagombaga gukora icyo gitekerezo kenshi kiba kivuye kuri sekibi urarya usenga imana imwe gusa uzaba ari usenga gusa kumva sekibi ariko buriya reka ni imana irafashwa reka siwe wenyine runaka se ugira ngo ntabigenza gutya Erega imiti ikora ikoranye ndetse irakozwa urajya ujya mu misako cy'umweru no ku minsi yategetswe na kiliziya cyangwa se bigaburane n’itegeko rya gatatu urajya utunganya umunsi w'imana iri kuwunaniwe n'imana nayo irabizi bya bitekerezo bihungisha amategeko y'imana icya kabiri kizabikubwira ni ibitekerezo biguhungisha umusaraba biguhungisha umusaraba oya wibabara ntabwo nyagasana ashyigikiye ko tubabara nubwo yishimiye ko tubabara icyamuzanye ni ukugira ngo dukire kandi twishime nyamara ariko iyo yemeye ko tunyura mu bibazo mu ngorane twibuke ko atari uko abatwanzi usibye kuba hari byinshi bibi aba aturinze usibye kuba aba ashaka kutwiyegereza tunamenye ko afite ububasha bwo gushibura ubuzima nange kuvuga ngo no mu rupfu iyo mibabare uyihurire niho rero iyo dutangiye kurwana intambara dufite ibibazo akenshi ishananira ahadufatira iyo twikoreye umusaraba w'ubushomeri ushobora gusanga ariho nk'ubushitani dufatira ibiti ngaho ruswa nsambana kugira ngo uriya mubosa akurebe neza he wikwemera uri umukobwa mwiza umusore mwiza ufite dipulome iyo twikoreye umusaraba wo kubura urubyaro cyangwa se gutegereza umugabo cyangwa umugore igihe kirekire niho hashobora kuva icyo gitekerezo cya se kibi kiduhungisha amategeko y'imana tukajya mu bapfumu tukajarajara mu madini ngo hazaza benshi bita izina ryanjye muramenye muzahajyayo kandi bazaguha ibisubizo ko no bazakubwira ko bafite ibisubizo ushobora no kuzajya aho hantu ukahasanga ni ishapure cyangwa se rozari nini n'ishusho ya mariya nini n'ishusho ya heza unyurimo nini ariko ntibihagira a ubutagatifu bw'ahantu ntibushingira ku mashusho tuhasanze kwiseza kuzwi nubutagatifu bwanjye cyangwa bwawe ntibushingira ku mubare w'amashapure twambaye muraba maso turabe maso yewe nibunashingira ku mubare tuvugamo imana cyangwa se inshuro dusengamo ahubwo umwe twunze na kirisiti wababaye wabambwe wapfiriye ku musaraba ariko kandi akazukira kudukiza iyo bitameze gutyo rero yeza uko arababara abona twabaye wa wamusaraba bya ibibazo nibyo bijya binadukura mu bumwe na kiliziya cya cyagitekerezo igikompe ariko se hariya muri kiliziya gaturika ntabwo basenga neza ariko nuzahariya tuzagusengera umwana wawe akire utangira ukajarajara mu madini ntabwo batitira ngo bahanure wuzure umwuka hari umunyamakuru ugeze gushyira mu kinyarwanda ntabwo undi bubabwira uruhu ahe he munyari karashekeje cyane gerabuze umuntu wari ufite impamyabumenyi y'ikirenga ibijyanye n'ubuzima bwa roho sipirituwalite we mu gusemura avuga ati impamyabumenyi y'ikirenga mu by'imyuka byimyuka imyuka mugaturika ntabwo uzura imyuka uzura umwuka ibyo bitekerezo nk'ibyo hari igihe biba bivuye kuri sekibi ibitekerezo bijyana ku rwanda ibitekerezo biganisha ku ivangura iryo ari ryo ryose bibona undi nk'umwanzi nk'umubisha aho kumubona mbere n'ambere mu ishusho ry'imana ibitekerezo bishingira ku mizi y'ibyaha ibitekerezo bituma twikunda tukirebaho aho kureba na mugenzi wacu ibyo ngibyo uyu munsi nyagasana bidukuremo ahubwo duhe ibitekerezo bikomoka ku imana ibyo ngibyo bishoboka ni bya bitekerezo bituma turyoherwa n'ubuzima bw'imana turyoherwa n'ijambo ry'imana twemera kumurikirwa na romu tagatifu twishimira kunga umwe na kiliziya twishimira guhinduka tugerageza gutunganya neza inshingano zacu kandi tukazishimira ibyo ni ibitekerezo bivuye ku mpamvu bya bitekerezo bituma turangamira ijuru tukarisonzara kandi tugaharanira kuzarijyamo bya bitekerezo byemera ko twihanganira gucishwa bugufi kugira ngo undi azamuke ariko muri byose ikuzo rya kirisitu rigaragara dusabirane rero kubona igihe cyose igisubizo ku kwemera kwacu uhamya yezu christ uwo ariwe bishingiye kuri experience uko twabanye ku giti cyacu ariko kandi tunasabira ni kugira ibitekerezo bivuye ku mana aho kurangwa n'ibitekerezo bikwiye kubiseka ibi ntibw'amahoro y'imana n'iz'icyite ubwenge cyose nzasendera mu mitima n'ibitekerezo byacu muri christian